Mana we, Gishiki na Gisaza bari kwigwanaho. Gishiki na Gisaza noneho baryamye mu buriri bumwe. Wa muhungu we. Reka ejo uzumva umukobwa ari kuru. Guhera aka kanya nagukarabye uwo mbese aka kanya nuzakugaka mu mbuga yanjye ndatwite. Ngo iki? Uko nabukeye matayo tokena mugafu muzabe nigafate guhinga mwa murima cyo kutujumba yuko twahinga tuba utujumba. Ngo tujye kugira ute pa? Cyo guhinga. Njye ndagwambyariye kuguhingira, uzajya urambwira izindi mirimo zitarimo guhinga. Abahinzi babaga kuri mana mvashe. Ujye guhinga wenyine, ngendo ndajya guhinga. Muvaho baho mugira vuba cyo guhinga. Ndago ndajya guhinga njyewe. Yewe umurima guraraye. Njye ndikumva nshaka kuyiryamira. Niyo mumeke muranzi. Njye none twiyoza tuvugana ko ndajya kuguhingira. Reka nigandere ariko birakomeza guhenda ndakora iki ibene bidakoraga biradi birimo rimwe bitumbagara gusa mwabicucumi muzoba mudakora karimo muri iyi nyanja. Njye ndago najya mu murima. Muhora Njyewe. ubwo bunyine bwanyu. Njye sindi Reka ndi kujya mu nigandere. murima nibyo watubyariye. Sawa. Ntabwo aribyo watubyariye, njye ndanajya mu izo mirima zanyu. Mwirirwa. Ndirirwa hano nyine. Ntabwo uri kumva ushaka kwiryamira, njye reka tujye kwiryamira. Jẹ́ irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run. Yewe mana we, Gishiki na Gisaza bari kwigwanaho. You will move out of this house. Bari gukubitana ngahita ngwamwo. Kuriya mukobwa ararenze, uriya muhungu uburyo ameze. Umva mwebwe ndabibwira siko. Apostle, Reba uburyo bari kunyogotana. Mana we, Gishiki na Gisaza dore ibintu bibereyemo, reka njye kubibwira se. Se yagiye mu murima none bone dore ibintu bibereyemo. Umva ndabibwira siko, reka njye kubimubwira. Ngo si bajye bahamagara abavyeyi badare ngatira ku murongo eh? Oya ibi by'ibicucu by'ibimarima eh? Kandi Oh my God. nanjye byera mbitiraga njye nyine kandi ndambira bewe baturusha ubwenge batanze kureba izuba eh? Ubwo bahamagaye abana ubwo bavuga ati nanjye nahabyaye nawe eh? Ibyo bitamfasha mu murima hano ati ngo papa ati ngono ngashaje eh? Shaka nze turahangana reka umba ndi kukunyagurika sha. Muzehe uraho, uzi ibintu Ukomeye. bibaye? Nsanze abana bawe bari kukibirindura da. Kuko ibintu wawe ni gute kwikagase. Oya umva uwo cyagiye wabasize, uzi ibintu bibereyemo? Ni ibirimarima. Bariryamiye. Oh my Biki God. biryamiye he? Bariryamiye nyine wowe basize mu nzu, Gishiki na Gisaza. Mbese bariryamiye. umujyanye mu cyumba kinini ndajyanye mbese. Oya, baryamye mu buriri bumwe, ingo nyine. Wa mugabo dumenyere abana banyova nimbura mu corona abana basengaga dogi ibintu dobabikira. Ngo barasenga. Dobabikira reka reka reka. Gishiki na Gisaza noneho baryamye mu buriri Wa bumwe. muhungu we. Reka ejo uzumva umukobwa ari Itonde. kuruka. Guhera aka kanya nagukarabye uwo mbese aka kanya nuzakugaka mu mbuga yanjye. Oya buretse ngiye nkubwire neza muzehe. Abana bawe bari mu uje buriri kumbwira inkuru mbi wona Umaze ibyo ndi kukubwira byakugirira akamaro. You will move out Sawa. of this house. Bino bisaza byo. Muzehe ngiye ndi kukubwiza ukuri. Ariko yo kubwiza ukuri nyoko mwa. Eh? Ko nyine akari kuri kwa wa mugabo. Abana bagasiga mu rugo. Wowe buretse icyo gihe wabasize. Ndabyemera. Noneho njyewe Nasize maze kubyemera. kumva si buretse njyewe mbanze nkubwire, bundi abana bawe narabacungaga, kumva, kubera uriya mukobwa wanyu nyine. Buretse abana bawe narabacungaga, kumva. Bari kwacunga Bariya abana n'amaneko. Umva, ni N'amaneko. ishyano, oya, ni ishyano ribaye ku gasozi kacu. Uretse. Uzi ko bari abana ari ibisheri n'ibishushu kandi banavukana? Ibisheri n'ibishushu nyine. Ibishushu. Oya, si ni ibisheri n'ibishushu gutya nyine, ni ukuvuga ngo Ibisheri weho n'ibishushu. Oya, buretse mbanze nagusobanurire. Weho uri wa mugore wawe wagutaaye, kumva nyine gutya. Utatangiye Buretse kurengera mbanze wa mugabo. nakubwira. Buretse mbanze nakubwira, kumva. Mbwira. Wa mugore wawe wagutaye, kumva gutya, weho nawe mukibana mwabaga muri ibisheri n'ibishushu, kumva. Kumva. Gusa, Noneho ubu ngubu Ugakundangira uwundi. Oya, buretse mbanze nakubwira. Noneho ubu ngubu umwana wawe, kumva, n'umukobwa wawe, wa muhungu wawe, nubwo ari ikinani, buno ari kukibirindura ku mukobwa wawe. Wa mugabo, nakubwiye ati ibyo umwana wanjye n'umukobwa wanjye ndubizana muri aya magambo. Maze ndi kukubwiza Tuganire ukuri. ibindi, ku bintu byose ndubizana. Ndi kukubwiza ukuri. Reka nkubwire, njyewe reka nigendere, yenda hari igihe uzaza kunsaba ubufasha. Nakuvumye kugeza ukumarika abana banjye basengaga igicucu gusa. Abana banjye ngo bakibirinduye, sinabizi bazabirinduye nyoko nangwa sisi. Buriya chérie, ngenda nagukundaga rero, nubwo abantu baba bari kubizana ibintu bikomeye ngo ni ibiki n'ibiki, ngenda nagukundaga. Ariko nsange nyangaga wanyita chérie kandi uri umusaza wawe. Ndi umusaza wawe, ariko nawe ikintu ntituzagira kirebaho cyane si akangubwira nimba ariko twisanze. Ubundi twebwe ushaka kuzana ngo ya ndirimbo ya ba bantu ngo twari kuza arambana, twari kuza kundana, ariko dufitanye isano. Hoya, ibyo byari ibyakera kinga ibivukana n'iyindi ngasi zigatera ntinda. Ndago nakureka, ni ukuvuga ngo uko ubonaga ihene ivukana n'iyindi hene, uko ubona izo hene zirabyarana, uko natwe tugomba kubaho. Ndago ibyo bintu ari ibintu biba bigomba gutungura abantu ko umuzungu yakoze indege zikazagira agendera mu kirere, natwe tugomba gukora akashya. Ariko nsange numvaga mfite ubwoba. Ubwoba bw'ikariko, hari umuntu uba wishe se? Hari ubwo uba wibye? Nta bwoba, ibintu ni ibyawe, ni wowe ubirimo neza, nta byo kugira ubwoba. Utazanisama wasandaye ngo uri kugira ubwoba. Njye ni ukuvuga ngo umuntu iyo barangije kumubyara aba asigaje kwikontorora, nta muntu uba ugomba kongera kumukontorora ngo amumenyere tekinoloji ze zose. Ugomba kwimenyera ibyawe, ukamenya ngo ibintu biri kujya mu mucyo binyuze, kandi urabizi ntabwo ngiye naguhemukira, nzakurambana, nzahorana nawe iteka ryose ndagaswe. Hari akantu keza nshaka kukubwira. Kantu keza kameze utubwo? Gashobora kugushimisha cyangwa kakakubabaza. Kanshimishe, kakambabaza, ubwo kaba kameze ute mana? Nze ngakubwira. Ashabwa ni keza, kambwire. Ndatwite. You will move out of this Ura- house. Wetin be this? Wetin be this? Oya se, waba utwite iki? Utwite inda yande? Utwite ibiki? Inda yawe. Inda, oya se. You will move out Oya of da. this house. Inda yanjye? Oya da, mana we, Yesu we, ushatse kumbwira ko mushiki wanjye atwite inda yanjye? Wowe ndabwo nabyemera we, ni izina ry'Imana we, mana we, Yesu we. Ibindi ni bibiri. Papa yarangije kubimenya, yabijyanye mu buyobozi. Mana we. Mfite n'agasisiteme ahubwo. Mana, Yesu we. Nandeye inda mfite imyaka 2. Imyaka mikoze ubwo, mana, wajya hajya simfite 10, njya mfite 18. Njye mfite 11. Mana we, mana we. Kandi no ku bipande byacu niko byari bimeze, kutanyibutsaga, Yesu we. Sabe, ibintu ni bibiri. Urabizi neza muri iki gihugu nitwe twakoze amarorerwa yo gutera umuntu muvukana inda. Urahitamo uhunge cyangwa uze bajye kugufunga. Mana we. Tẹ irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run.